Nsaba abavandimwe shimira Imana ko iduhaye umwanya wo kugira ngo dukomeze tugende tuvungura gahoro gahoro ku mugati yaduhaye mu ijambo ryayo, hanyuma abo Imana ibiha bibaviremo kwizera ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana, babone ubugingo buhoraho mu Imana yayo hatari igihembo. Ariko si ibyo gusa, n'abamaze kubyizera babona inkomezi muri uru rugendo rwuzuye icyaha, rwuzuye umubabaro, rwuzuye gushoberwa. Pawulo rimwe yandika avuga ngo turashobewe ariko ntitwihebye. Umwana w'Imana rero utarashobewe ariko akaba atanihebye ako kanya mu gihe kimwe, ni ukwigenzura ukareba koko kuko umwami mugenda nuko bikwiriye. Ntabwo ari bimwe byo gushukashuka ngo iyo umuntu yizeye ngo I know who I am, ngo nzi uwo ndi we, ngo am I walking miracle, ngo am I walking in power, bya bindi by'abantu bishuka. Iyo umuntu akirijwe ukaba wahindutse umwana w'Imana ngo ubwo nawe ari akamana gato, ntabwo ari byo, ntabwo ari byo, uri umunyabyaha wababariwe. Rero bavandimwe, mu gukomeza gahunda dufite yo kumenya Kristo ari we ko Imana yamuhishuye, Bibiliya iravuga ko nta muntu wigeze kumenya umwana keretse uw'Imana yamuhishuriye. Imana ishimwe rero ko yabifashe ikabishyira mu byanditswe byera kugira ngo tumenye uwo ari we, Kristo. Tumaze igihe tureba icyo twakwita nk'imirimo yaje gukora, inshingano yaje gukora, noneho izo nshingano zikamuha amazina atandukanye y'icyubahiro ajyanye n'inshingano. Nyine nk'uko umuntu uvura tumwita muganga, umuntu wubaka tukamwita umufundi cyangwa se umwinjeniyeri, umuntu utwara imodoka tukamwita umushoferi. Niba ngo uwo murimo umuzaniye izina. Kristo rero nawe kubera umurimo yakoze, twabonye uburyo butatu. Twabonye uburyo Kristo ari umutambyi, akaba igitambo, akaba umuhanuzi w'Uwiteka, akanaba umwami, kubera iyo myanya yose akora kandi igiye igira uruhare mu gakiza kacu. Rero bavandimwe, ndagira ngo uyu munsi dutangire izindi nyigisho nanone zo kumenya umwami wacu. Ejo twarebaga Kristo bivuze iki kuba yicaye iburyo bw'Imana adusabira. Twarebaga ku kintu cyitwa kudusabira. Ese kudusabira bivuze iki? Nyine arabyuka agapfukama agahaguruka akarira, kwa kundi abantu basenga bagasarara n'ibiki byose, nibyo Kristo aba arimo, nicyo biri twigisho ya. Tubona ko ari amaraso yavuga mu Baheburayo 12 ngo amaraso yavuga ibyiza kurusha yabere, wenda ikintu nacyo tuzakiga nitubona umwanya. Amaraso avuga ate? Ariko tubona ko ikiba gihagaze imbere y'Imana mu rukiko rw'Imana ku bwacu abizera ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana, babandi bemeye ko ijuru ridakorerwa, babandi batagisaza imigeri ngo bazakorera ijuru, ari uko Imana ihora ireba umurimo yakoze ukayinezeza. Niyo mpamvu bivuga ngo yatambye igitambo rimwe ngo bibe bihagije kugeza iteka ryose. Ni ukubera ko amaraso yahora avuga. Ni imvugo shusho igaragaza nyine ko icyo ayo maraso yakoze gihora gifite agaciro imbere y'Imana mu cyimbo cy'abizeye. So rero uyu munsi ndagira ngo dutangire inyigisho abenshi bashobora kutumva uburemere bwayo, ariko ubyitondeye tuzayumva. Uruhererekane rwo kumenya amazina Kristo yiswe n'icyo asobanuye ku gakiza kacu, n'igihamya cy'uko koko ijuru ridakorerwa, murabyumva, n'igihamya cy'uko koko ubu Kristo ari ukuri, ayo mazina Kristo yagiye yitwa. Ariko nanagera aho ngaho, iki kintu cy'izina impamvu dukwiye kugikomeraho ni uko Imana buri gihe giha agaciro, murabyumva. Reka mere ku izina ry'Imana mu kuva igice cya 20 Imana itanga amategeko. Buri gihe kimwe muri ayo mategeko, itegeko rikomeye, niyo mpamvu dukwiye guha agaciro aya mazina Imana yagiye iha umwami wacu Kristo, kuko ntabwo ari icyuka, ntabwo ari ibyo mu isi umuntu akwita amazina kuko ariyo yifuje, ari byo akwifuriza kuzaba. Oya, Kristo ntiyitwaga amazina nk'uko umwifuriza kuzaba iryo zina. Oya, Kristo ntabwo yitwaga amazina ngo kugira ngo ribe ari izina risirimutse. Uyu munsi ngo umuntu ntabwo bashaka kumwita wenda mbarimo mbazi cyangwa harinda Imana, ngo kubera iki? Ngo kuko ayo mazina ngo ari amazina ya desperation, yerekana umuntu ufite agahinda ngo ntuzi uko bizagenda. Mbese amazina ahinduka akitwa za gisa,
za feva utudomo rero wagera ku mana nagaruko biri yitaga umuntu ikintu nyine murabizi imana yita kitariho ko kiriho ubwo niba yise Kristo izina ubwo nicyo risobanuye reka mbasomere impamvu nayimvuga ibyiza n'ukuntu bikomeye mu gice cya 20 mu kuva ntukavugira ubusa izina ry'Uwiteka Imana yawe kuko Uwiteka atazamubara nk'utacu mvugiye ubusa izina rye izina ry'Uwiteka Imana yacu aha tubona agaciro k'izina ku buryo Imana mu mategeko 10 ishyiramo ko umuntu agomba kubaha izina ryayo ndajya mu byumve ariko si icyo gusa tureba Aburahamu Imana kubera imuhamagariye umurimo runaka ikamuhindurira izina yitwaga Aburahamu ikamwita Aburahamu tubona Yosuwa mu kubara Imana siko yitwaga ntabwo yitwaga Yosuwa mbere Imana imuhindurira izina kubera umurimo igiye kumukoresha iza kumwita Yosuwa kubera ko yari ahagarariye yari ishusho y'umurimo Kristo azaza agakora mu bizimu mu Heburayo kandi barabivuga rero reka mbasomere mwumve mu kubara 13 ayo niyo mazina y'abantu Mose yatumye gutata icyo gihugu Mose yita Hozeya mwene Nuni Yozuwa Mose ahindura izina Hozeya ubundi uriya witwa Yosuwa kera yitwaga Hozeya mwene Nuni noneho Imana ihindura izina rye kubera iki ntabwo ari ibintu by'amadini bavuga ngo Imana yahinduye izina numvise ngo hariya masoro ngo bahindura amazina abantu bayahuza n'ubayoboye umva ubwo busazi Imana yahinduraga amazina hari mesaje ishaka gutanga mesaje ijyanye n'agakiza murabyumva ariko abantu barabivanga ariko si ibi gusa saka gaciro Imana yagiye yomeka ku izina gusa ahangaha ahubwo niyo tugiye mu isezerano rishya tubona ko kimwe mu gihembo Imana yahaye Kristo kubera ko yakoze umurimo Kristo nk'umuntu ko yari Imana akaba n'umuntu Imana yahaye navuga ngo agashimwe Kristo umuntu kugihe yakoraga umurimo wo kuducungura kimwe mu gihembo Imana yamuhaye ni iki ngiki muri cyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane ikamuha izina risumba ayandi mazina yose Abafilipi 2 ni ukuvuga iki ruvuga ngo iki kintu cy'izina gifite uburemere ku buryo dutangira kwiga amazina y'umwami wacu tuzareba n'iki Imana yavugaga sibyo ntabwo ari bimwe mu Rwanda tuvuga ngo so nakwanga kwita nabi oya Imana yo yabafaga neza iryo zina icyo rimaze icyo risobanuye umumaro rizagira abizera ndetse n'uburyo rihura n'utumwa wariwe tujya mu kintu mu cyumve tuzarera ayo mazina y'umwami wacu nibura nka tuzarera nka 7 uko umwami azadushoza ari mu byanditswe byera arimo atari imikino niba bivuze ngo ubugingo buhoraho n'ubu nuko mumenya Kristo mukaramenya n'Imana nayo Imana imwe kariyo y'ukuri ubu rero Kristo twamumenya dute se tugomba kureba yaje ari mu yihe myanya offices yaje afite ayahe mazina ayo mazina asobanura iki ku gakiza kacu ayo mazina yemeza ate ko ubugingo buhoraho ari impano y'Imana kandi bubonerwa muri Kristo ndagira ngo ibyo bintu mubyumve so tuzahera rero ku mazina atandukanye reka ndatanga ingero icya mbere Kristo ari hano umwuka w'Imana avuga ko yitwaga reka wenda nanga urugero bwa mbere yitwaga Emmanuel muri Matayo 1:22 reka mbasomere mwumve avuga hatya ngo nuko ibyo byose byabereho kugira ngo iby'umwami Imana yavugiye mu kanwa k'umuhanuzi bisohore ngo okay reka mbere hejuru 21 azabyara umuhungu uzamwite Yesu kuko ari we uzakiza abantu b'ibyaha byabo nuko ibyo byose byabereho kugira ngo ibyo umwami Imana yavugiye mu kanwa k'umuhanuzi bisohore ngo dore umwari azasamira kandi azabyara umuhungu azitwa Emmanuel bisobanurwa ngo Imana iri kumwe natwe tubona rero umwami wacu yitwa kandi akaba n'umukiza wacu yitwa amazina atandukanye cya mbere tubona hano biri mwita Yesu ibyo bintu bisobanuye iki bivuze iki ku gakiza kacu bivuze iki kuri kuko ubugingo buhoraho hari Imana y'Imana ahandi biri ikamwita Emmanuel urabyumva bivuze iki bibiri mu adresse nka Emmanuel bisobanuye iki ejo tugomba kuzakibonera igisubizo icya kabiri ibiri mwita Yoshua nyine mu Baheburayo 4 ahandi biriya ikamwita ngo umujyanama Imana ikomeye ayo matitire yose muyumve bavandimwe ayo rero niyo azatuma tumenya uyu mwami wacu byari byo ariko reka nse n'uwitsa kuri iri zina hanyuma ibyo byari iriburiro kugira ngo tumenye kuko kuri muri Bibiliya
hanyuma dutangire kwiga uko kuri tuzi ko guhari. Ngo Bibiliya avuga ngo azitwa nde? Azitwa Imanweli, Imana iri kumwe natwe. Kristo kwitwa Imanweli bisobanuye iki? Nagari Emmanuel ni Emmanuel. Ayo magambo ubwayo afite icyo asobanuye, tuzayinjiramo neza, ariko tutarajya kure tumenye iki ngiki. Tumenye ko Bibiliya yadusobanuye ngo kimwe mu cyo bigize iki kintu nako icyo bisobanuye ubwabyo ni uko ari Imana iri kumwe natwe. Kubera iki Imana iri kumwe natwe bisobanuye iki? Bavandimwe, aha harimo ukuri kubiri. Icya mbere, niba Kristo avutse akitwa izina, izina risobanuye ngo Imana iri kumwe natwe bisobanuye iki ibyo bintu? Bisobanuye ko uwo waje ari Imana. Bisobanuye ko uwaje kudupfira, uwaje gutanga ubugingo buhoraho, anyuze mu gupfa kwe, ari Imana. Ibi ni nabyo n'intumwa zahamyaga. Mwumva? Reka wenda mvuge ahantu mu byakozwe n'igice cya 20. Reka mbasomere mwumve. Paulo agiye gusezera itorero, agiye kubabwira ngo ndagiye nimuzongera kumbona, abo yari yarigishije, avuga amagambo akomeye. Avuga ko uyu koko ahamya iki kintu. Aravuga ngo ngo nimujye uzongera kumbona ndagiye, ariko dore inshingano mbasigiye. Kandi none mbaragije Imana n'ijambo ry'ubuntu ubwayo 37 ribasha kubaka no kubahana ibiragwa n'abejejwe bose. Murabyumva? Ariko arashaka kuvuga iki? Reka mbere ko 28. Aravuga ngo nzi yuko nimara kuvaho amasega aryana 28, mwirinde ubwanyu, mwirinde n'umukumbi wose umwuka wera yabashyiriyeho kuba abarinzi, kugira ngo muragire itorero ry'Imana iryo yaguze amaraso yayo. Intumwa kuri zo zari zizi ko rira zina Immanuel ryahawe Kristo ari Imana ubwayo, yaje ikaza yambaye umubiri kugira ngo ize mu isi, ize kubasha kunga Imana na mwene muntu. Bibiliya iravuga ngo Immanuel Kristo kuza, icyo ngingo Imana kuza mu isi kuba hamwe natwe mu bantu. Niba umuntu atekereza ko ijuru rikorerwa, yaba avuga ko Immanuel kuza kwe byo bitari bifite umumaro, kuko n'ubundi ataraza aya mategeko y'Imana yari ahari, n'ubundi wari kuyuzuza. Ariko kuri kuvuga ngo Immanuel, Imana muri twebwe, Imana iri kumwe natwe, bifite ukuri kwa mbere guhamya ko Kristo yari Imana. Dusomye hano ko ngo nitorere Imana yaguze amaraso yayo, n'intumwa zari zabyakiraga bityo ko Kristo ari Immanuel nyine, ari Imana iri kumwe natwe. Makorosa aravuga ngo kuzura k'Umwana kwari muri we mu buryo bw'umubiri. Nuvuga ngo Imana yose yari yambaye umubiri igihe Kristo yari hano ku isi, ko ni ukuri kwa mbere. Ni uko Kristo uyu twizera, uyu nguyu Kristo bushingiye twitirirwa, ni Imana. Ibyo rero bivuze iki? Bivuze ko Yehova ari abanyabinyoma, bigisha ko ari ikinyoma cy'umwuka. Abasilamu ari abanyabinyoma, bigisha ko uwo Isa ari umuntu nk'abandi, ari umuhanuzi gusa. Kristo si umuhanuzi gusa, Kristo si umwami gusa, Kristo si umutambyi gusa, Kristo ni Imana nyamana yambaye umubiri. Ibyo rero igikurikiyeho bavandimwe ni iki? Binavuze ko uwamwiringiye arinzwe iburyo n'ibumoso. Kubera iki? Uwo wiringiye ni Imana, kandi bivuga iti ni Imana itabasha kubeshya. Kristo yavuze gute? Yavuze ko uzamwizera wese azabona ubugingo buhoraho. Waramwizeye wowe munyabyaha, humura, kuko ni Imana itabasha kubeshya. Ntabwo ari abahanuzi gusa, nk'uko ba Mose bacumuraga, nk'uko ba Yesaya bacumuraga, nk'uko murabizi Mose yari umuhanuzi w'Uwiteka, Dawidi yari umuhanuzi w'Uwiteka, ariko byabuje gusambana se yasambanye n'umugore utari uwe. Hari aho Imana yazaga, Mwuka w'Imana akamuvugiramo akandika ukuri k'ubutumwa bwiza, akandika ijambo ry'Imana, ariko yavaho yamaze kuva mu mwanya wo gutanga uko kuri, akagenda agakomeza ari umuntu. Uwo mwami wacu si uko yari ameze. Yari uwera utabasha kwandura, Imana nyamana. Uwo ari we rero bituma twizera ko agakiza yatanze kandi yapfiriye nta kabuza ari ako kuri. Ariko ikindi, uyu nguyu twizeye tukaba ingingo z'umubiri we, ni Imana nyamana. Kumutakira rero yabyumva kandi afite imbaraga zo gusubiza. Imana iri kumwe natwe. Kristo izina yitwaga Immanuel, Imana iri kumwe natwe. Reka rero bavandimwe tuzakomeza tugenda tureba buhoro buhoro buri zina. Umuco bivuze iki kuba ari Yesu? Bivuze iki kuba ari umwana w'umuntu? Bisobanuye iki?